Muraho neza bakunzi bashasha debeka nizereka wa muri wose mumerewe neza ngiye kubereka rero uko nakoze iyo keke ni yaga kuzine kanje gatoya muri kubona ni keke y'abana soreka tutangire ngira rero nifuje kwerekana nkunda kugura udukoresho two gukoresha keke hitwa baraza cake supplies izo namba muze kuzandika bakeneye wenda mubonye harimo ibintu mukenera cyane mwabahamagara bakorera kwa makuza muri peace plaza kuri floor ya gatatu wahamaga ushatse kujya wazahamagara iyo namba bakagufasha aso muri kwana bafitemo dukoresha twinshi bafitemo amafutukandazi ama vanilla essence y'ubwoko bwose harimo udupiping nozo harimo du sprinkles harimo mbese ibintu byinshi pe harimo iby'amafondante uturete ako naka nagatapi ko gukoreraho indabyo z'amafondante mbese buri kimwe cyose ukenera ushaka gukora keke nabonye ibintu byinshi bagiye babifitemo so harimo na n'utwo du piping bags two du plastique nigeze kubereka muri kubona ko ni karikari mbese ikintu cyose wakifuza kigiye kirimo rero njyewe nari naje nje kureba uduteko hasi nashyira kuri keke aya muri kubona ko ga princess ice princess again from Kitara so aniko naje nshaka kuko nashaka kugashyira kuri keke harimo du princess twinshi kuko nifuzaga gukora keke y'abana nitwo rero nashakaga muri kubona natwo badufitemo twubwo ku bwinshi bafitemo twa twinzani nkunda kubabwira ngo mugure bafitemo bafitemo ama icing sugar bafitemo decoration z'ubwoko bwinshi mbese ibintu byinshi byinshi wakenera birimo rero nagiye yombura utu butterfly stickers two gushyira kuri keke mpita nigira inama yo kujya kuri kuko kudusacinga kugira ngo duprintingishe ubundi nkore DIY yatwo nkikoreye kugira ngo nze kudushyiraho muri kubona hariho ugiye kuri Google utayipinzemo butterfly stickers bakuzanira ubwoko bwinshi ubundi ugahitamo ubwoko ushaka njyewe rero nashakaga amabara y'ubururu hamwe na pink ngenda manura hasi kugira ngo deko bayanzaniramo konga koroniko nahise mitamo ntoramo utwo ngutwo tune ubundi mita nka savinga muri phone nyuma noneho mita ngenda ngaprintingisha muri papeterie ya kamprintingira muri kubona iki kagapapuro karanyerera ntabwo ari nk'uru nguru iyi ni deprikata isanzwe ariko uru nguru ni urundi rupapuro ruba runyerera ntabwo ari kimwe nk'uru nguru ntabwo ari bimwe so rero ubwiza ni uru nguru runyerera kuko deprikata ushobora kuyishyira kuri creme ikagira ikahita itoha ariko kuko akangaka kanyerera ntago gashobora gutoha kubera kugashyira kuri creme so tugiye rero gukata utunyugunyugu dukurikije uko tumeze
muri kubona mfite pink imwe donc ni pink ebyiri nkagira na blue n'ubururu bubiri so reka dutangire noneho tugende dukata tugendeye kuri forme cyangwa shape y'utu tunyugunyugu rero mu bikoresho ndi bukenere ndakeneramo umukasi papier cola hamwe na toothpick cyangwa kibidon so katangiririye nyuma rero yo kwikorera turi tubaza size DIY yatwo nahise ngenda aho ndi bujyane iyo keke ku mutantine wanjye nabwiye ko nakoreraga iyi keke agakuzine kanjye kari kujuje imyaka itandatu nuko ngenda mbikorera mu rugo iwabo niho nasigiye keke mu gusiga keke rero nari ndimo nkoresha creme naberetse uko ikorwa yitwa ERMINE CREAM niyo nakoreze abariyo nsiga kuri keke yanjye muri kubona rero niba mwararebye video mbere kuko basiga keke steps bagenda bakurikiza muri kubona nabanje ndayi crumb coating rero ni ukubanza ukayanduza nicyo kintu cya mbere ubanza ugakora ukayitereka muri firigo kugira ngo ibanze ifate ubukonje ubone kongera gusiga indi kushe rero nashakaga ibara risa pink kuko ni ryo bara nari nahisemo ryo gukorera ako gakuzine kubera ko pink wandi ni abakobwa rero nashyizemo iyo food color biza guhinduka pink gutyo so kubera ko ari umukobwa rero niyo mpamvu nakoresheje pink nyine rose noneho ubu ngubu tugiye kwisigaho nk'uko mugenda mubibona niba mutarabonye steps ukurikiza usiga keke ndashyira link muri description box mbereke video nakoze yerekana buri step nanabisobanura byimbitseho ubundi mukande kuri iyo link ibageze kuri iyo video Thank you.
sasa mu kunyereza creme nakoresheje agakarita katagikora agakarita buriya gakora umuti mu kunyereza cake creme yawe muri kubona ukuntu iyo ugenda uzengurutse ukoresheje ka gakoresho nabwiye kitwa tantebo bigenda rwose byoroshye birakorohera kuyinyereza neza muri kubona rero keke nashakaga gukora iyi keke niba hari keke yoroshye gukora umutangizi mbese wo gusiga keke iyi keke yayikora akayisiga kandi ikaza imeze neza niyo keke niyo dekorasiyo donc nabonye itagoye gukora uri umutangizi wifitiye ako gakoresho ko hasi kazengurutsa katantebo ukaba ufite nako gakarita rwose umva ibintu byakorohera cyane kuko iyi dekorasiyo ngiye gukora irihuse kandi iranoroshye cyane ni dekorasiyo rero ya waves waves ubwo ni mu kirimi cy'ikinyarwanda ubwo sinzi ukuntu nabyita muri kubona waves nyine zigzag tu ni ya zigzag rero ntabwo nyine isaba kunyereza creme ngo ikomeze inyerere nk'uko nguko ubwita wifatira ka gakarita ukaza gukora zigzag nk'uko muri buze kugenda mubibona murabibona rero ufata ka gakarita ukagenda ukora zigzag ariko ugenda uzengurutsa ugenda ukora ama waves nyine nk'uko nguko muri kubona hari aho hari ahagize nyine hagiye hegukaho creme ariko uza kubitunganya nyuma kuko iyo ntagisaba finyoraje niba ariko nabivuga nyinshi ntago donc nyine uyifinyora cyane kuko akavuyo kayo niko kayigira nziza muri kubona ayo mawebuzi nyine ifitiye akavuyo ariko muraje murebe ubwiza bwayo ni keke rero yoroshye rwose ntago igoye muraje murebe nirangira ukuntu iri buze kuza ari keke isa neza kandi ari keke umuntu aba yakoze itamuruhije akanayikora byihuse kandi nyine byoroshye bitamugoye nyine cyane kwa kuba wifitiye utwo dukoresho ya tantebo nako gakarita rero ahangaha iki gihe warangije gukora ya ma waves yawe ufata sprinkles izi ni sprinkles naguze z'utusaro dusa silver uragenda bakabwiriza bakatugwa kuri detaye yatwo igura 1000 haba harimo du sprinkles twinshi duhagije rero ugenda uduterera kuri ya creme igitose kugira ngo tuze gufataho ushyiraho uduhagije nyine utwumva tunyuze amaso yawe nitwo ushyiraho muri kubona rero njye nashyizeho uduhu twinshi ku mpande
nyuma yaho rero muri kubona nyuma yo gushyiraho yitwa sprinkles nahise nshyiraho akaga princess niba bakita ice princess naho mwarabonye katuni yako ni kaka ice princess ngashyiraho rero hejuru nka decoration nyuma noneho mpita mfata twa tu butterfly stickers nikoreye twa tunyugunyugu muri kubona nagiye ndushyira kuri kirida nka kwa kundi mwabonye ndukora kugira ngo nze kubona uko ngenda nducengeza muri ya keke yacu gutyo nka decoration. Muri kubona rero ukuntu yaje imeze muri kubona ni keke rwose yoroshye ushobora gukorera akana gatoya kagize anniversaire ukayigakorera biroroshye cyane nizere ko rero mwagize icyo mukuramo ciao god bless you ubundi mwibuke gukora subscribe share like comment kugira ngo tube umuryango mugari naho utaha ndabakunda cyane.